Wakoze. Babara, ntongere kumbwira ngo ngiye gufunga. Mfunga ibiki se? Nzaburana urw'umuhenerezo. Uzaburana, ariko urabizi neza ko icyo uri kuri yuko wabikoze. None se niba uzi ko Ibyo wabikoze, byihorere. wafashe umwanzuro Wincira ukamusaba. urubanza rero, urumva? Ikindi, mama Iribagiza, ntabwo nari mfite uburenganzira bwo guhita ngira ngo nagihita agenda. Gusa Jyewe uzishimishwa no kubona umugore wawe yiyahuye. We mugore se? Mama wisimba. Ayihozwa n'iki? None se ntabwo ureba buri munsi umuzaniraho abagore, buri munsi umuzaniraho abagore? Ubu se nataha agasanga uriya mugore ari hano? None se yakubwiye ko agiye kwihora kubera mama Iribagiza? Ese uzi agahinda afite? Urakazi? Ariko Fabi, Njye ubwanjye ndaba ntari umugore muri uru rugo, ngiye gusara mpangayikishije. Ngaho ibaze umuvandimwe wanjye we kunamera. Ngo ntukirya, ngo ntukigira gute? Hari umuntu wakubuje kurya aha ngaha? Yatuma ndya, njya kubitamira akenda kunkoshora, shyira ikiyiko ku munwa, ati: "Urarya iby'iki ko mwegamye iwanjye?" Wakihanganye. Yenda yabaye victime y'ibyaha None se byawe. wakihanganye? Si ngombwa ngo umurire mu maso, wenda ashobora no kugutuka kandi ntabwo wamufata ku munwa, sibyo? Ko atazagutera mu cyumba cyawe urimo kurya, ko atazagutera ahantu uryamye? Ese ni nakujya nihisha kubera iki? Wakemuye ikibazo akamusohora akagenda. Niba uri kuburana, ukaburana, kuko uzi ko uzira uko ubusa, niba uzi ko nta byaha wakoze. Ariko se urumva ngira urwo mufata umuntu waje gutya namutumiye, afite amateka y'ahangara yazi. Ikindi, ndacyari mu rubanza, ntabwo ushobora gufata Nyine umuntu. urubanza nirwo rugomba kugukemura, musohora agende. Mbabarira, icyo cyo ntabwo kiri buze gushoboka. Ntabwo nabwira mama Iribagiza ngo nasohoke ahangaha. Iyi nzu rero baranayitwika, tutaragize n'igiceri cy'atanu tuzayigura. Do nibatayitwika uzaba Bandi se bayitwika? Yego, reka mukantambaraze, reka mukantambaraze yongere ahure na mukeba we, noneho urebe. None se yagiye kuzana umuriro wo gutwika iyi nzu? Nzashyiramo n'ikibiriti ngewe. Kubera iki? Kubera ibiba induru Oya, n'ibibazo. mbabarira, mbabarira. Noneho ngiye gusara burundu. Ngaho ngo ni kanyana, ngo ngaho ngo nde bose, yaba data we, yaba data we, yaba data we. Ni ukuri ko Imana, ngiye gusara. Mukanambara nazi turayishumika. Oya, Abagore bangaye umva mu rugo? nkubwire, uretse maze nkubwire ikintu kimwe. Mbabarira, winzana w'izindi stress ngo nirukane mama Iribagiza, urumva? Ntabwo byakunda nkiri muri uru rubanza. Ndimo namutwara gakeya kugira ngo ndebe ko nanamwikiza urubanza nkanasohokamo neza, urumva? Ndamuhendahenda, ari mu bantu bankorogoshora iyo umureba nanjye. Ugiye kongera Urumva? kumutera indi nda kugira ngo se urebe ko yacururuka? Gusa ibi ni ibiki wa mukobwa we? Unshakaho iki? Ibyo genda ubivanye hehe? None se niki kizahindura koko kukurega ibyo wakoze? Bindekere. Ariko ibyo kuvuga ngo namusohora muri iyi nzu, akumva namusohora gute? Njye ndashaka ubwumvikane. Yenda kugira inama. Byaba byiza numvikanye na mama Iribagiza mbere uko njyana mu manza, urumva? Uriya None mugore umeze mwirukane. kuri, urabona mwaka keretse nyine uretse intambwe imwe yonyine yonyine niyo ishobora gutuma umwumvikana. Iyihe se? Kumubyaramo undi mwana. Ndakwiyemye n'ikindi. Ibyo bintu byawe byo kubyara n'ibiki byose, ni ko mama Iribagiza ari umugore wanjye. Na n'ubu se uracyabihakana? Buriya se bari, buriya niba ari nde ni uwande? Ntabwo yabyivugiye? Ureba sinari mari n'amaso yanjye. Tubyihorere. Numva. Niba ari icyo rumpamagariye ahangaha, ibyo ngibyo byibagirwe. Nakugiraga inama, umugore wawe ntazi. Mbabarira, niba ari icyo reba ukuntu umuhagurukesha itabona waruje kumbwira iyi mama Iribagiza ngo wirukane hano koko. Reka, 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 ntabwo byashoboka Wowe pe. ushobora kuba utabona ikibazo ahantu kiri, ariko ni ukuri kw'Imana, kandi ndabikubwiza ukuri, mukanambara naza iyi nzu izashya. Ah, byihore. Kandi nzenyegeza. Reka zi, urumva? Ahubwo ubwo wabitangiye, watangiye gushumika ataranagera ahangaha. Ubu wasanga ujya no kuri telefone ukamubwira ubugambo n'iki byose. Wagiye utuza. Arabiyobewe se ko mwabyaranye? Arabiyobewe ko wamubeshye? Arabiyobewe ko wabana wabagayo udubeshya imyaka yose? Ibyo byihore, izo ntambara zihore nzirwanirire, sibyo? Ariko icyo kungira inama ngo ntukare mama Iribagiza ahangaha nkifitanye nawe urubanza rumeze kuriya, mfite uburyo namuganiriza, wenda bikagira gute, bikagira uburyo byagabanya ubukana. None ngo mwirukane gutyo, ntabwo nabitinyuka. Erega Urumva? ndabizi, uri isekurume y'agasozi, n'ubundi ubwo urayimutera kanigendera. Mana Data wiyunyisi, gushimira byiza byose, ubuzima bwanjye n'imbabazi zawe biranshimisha kandi birantwaza. Nzahora mushima, nzahora mushima ibyiza byawe byose. Mana, biranshimisha. Nzahora mushima, nzahora mushima, Imana y'urukundo, Mana y'ibitangaza. Iyo nzwi umunezero mu mutima, ni wowe Mana w'imbabazi nyinshi. Niyo mbabazwa n'ibigeragezo, mugarukira nkavuga nyurakomeye. Nzahora mushima, nzahora mushima ibyiza byawe byose. Mana, biranshimisha. Nzahora mushima, nzahora mushima Imana y'urukundo, Mana y'ibitangaza. Iyo nzwi umunezero mu mutima, ni wowe Mana w'imbabazi nyinshi. Nzagushimira bavuga nturakomeye. Nzahora ngushima, nzahora ngushima. Ibyiza byawe byose, Mana, birashimisha. Nzahora ngushima, nzahora ngushima. Imana y'urukundo, Mana y'ibitangaza, uratabara, burinda, urakiza. Ni wowe Mana yacu, ineza itagereranywa. Uko bukeye nijoro nzagutega amatwi, muzirikana nkagushimira iteka ryose. Nzahora ngushima, nzahora ngushima. Ibyiza byawe byose, Mana, biranshimisha. Nzahora ngushima, nzahora ngushima. Imana y'urukundo, Mana y'ibitangaza. Uratabara, urinda, urakiza. Ni wowe Mana yacu, w'ineza itagereranywa. Uko bukeye nijoro nzagutega amatwi, muzirikana nkagushimira iteka ryose. Mana, nshimira imbabazi zawe zinzuye umutima wanjye. Uko bukeye nijoro ndagushimira. Ibyiza byawe birarenze ubwenge bwanjye. Nzahora ngushima, Mana y'ijuru. Urukundo rwawe rwanjye rurandwaza. Nzahora ngushima, Mana y'imbabazi. Ibyiza byawe byose biranshimisha. Igihe naba mu bibazo bikomeye, uri kumwe nanjye. Uru rukundo rwose, ibigeragezo byose birashira. Nubwo mbabazwa, umutima wanjye uragushimira. Nzahora ngushima, Mana y'ijuru. Urukundo rwawe rwanjye rurandwaza. Nzahora ngushima, Mana y'imbabazi. Ibyiza byawe byose biranshimisha. Uri wowe Mana udahinduka, muzirikana iteka nagutega amatwi. Ntacyo nshobora gukora kitari mu maboko yawe. Uzirikana nkagushima, ndagukesha byose. Nzahora ngushima, Mana y'ijuru. Urukundo rwawe rwanjye rurandwaza. Nzahora ngushima, Mana y'imbabazi. Ibyiza byawe byose biranshimisha. Uri wowe Mana udahinduka, muzirikana iteka nagutega amatwi. Ntacyo nshobora gukora.